Ibi birutwa na mbere ngo narashatse. Reba, turaganira ukajya muri telefone. Nese urabona ndusha telefone? Nsangira ngo njye by'inkunda ubundi sinzi uwabinshutse ngo mbijyemo. Wajyaga? Ajyagahe? Uruvuga akagusubiza isasu. Ese wagira ngo nkore iki? Yawe ahubwo se n'icyo ukora? Ajya gukora iki? Ukora iki? Ahubwo se ajya nkora iki? We bari abakera, mama akiri umukobwa. Ikintu cyakurakaje, ntabwo uzi ibyo wakoze se? Ibiki se? Umunsi ni ugutura umuntu ibibazo. Ambwira, umbwira ndadakoze. Mbwira nyine ikintu. Nkubwira iki? Amasezerano nk'umuntu ngo turi guteretana, amasezerano yose umuntu atanga ari guteretana. Let him cook now. Ah. Na mama arankunda. Mama wawe ntabwo agukunda kurusha uko ngukunda. Ahaha, yampaye ibere, wowe iki? Byose. Byose byose bihese umiki, hari icyuma cyawe. Ngaho mbwira ikintu cyakurakaje. Ko wanditse, ubwire iki se? Ah, urahasi umuceri wanjye, urawuhaze sha, ngo ntambwire icyakora. Imiceri wowe ucyura, imiceri ni ibiki? Imiceri- Ese iwacu sinaryaga? Nese we uri iki? Iwacu sinaryaga? Nese niba wararyaga, waje ubundi hano uje Nese kumara iki? nyine naje nje kureba iki? Icyo naje nje kureba urakizi. Nese njye umariye iki? Ushaka ko nyuma y'ibiki nzakumara? Nese uriya mukozi twazanye n'uwiki? Umukozi se, ibyo umukozi akora nibyo nkora. Nta kazi ufite, ni ukwirirwa kuri telefone, nanjye ngo narashatse. Ubuse nagushatse ngo ukore iki? Kuma gusa ubundi waramaye. No, oya, ari ibyo. Umukozi Nese mbere narabiburaga se? Wikanze bwo nabishatse nabibura mbere ko wabimaga tuta shabyihorere. Ese telefone ikibazo ufite ni iki? Wowe ntayawe ufite. Nese ubu wiri gukora iki hano hantu bavuga ko umumaro umaze muri uru rugo? Abanyeshuri twabugiye gutangira. Sha. Ni iki cyakurakaje? Ni telefone yakurakaje se? Nuko umuntu abakubita bakabafunga, undi nyina anakwica. Ni telefone yakurakaje? Urabona mu bintu byose biri muri uru rugo ari telefone yakandakaje. Ese mwabare wakoze iki? Ese mu gihe utazi n'ibyo wakoze ngo mbabarira basi? Telefone, ese telefone yanjye? Ubwo urumva turi gupfa telefone, tuvuye mu cyumba turi gupfa iki? Buri munsi ibyawe byose ngo ngwino ngo uryame, ndagushaka buri kanya, uzajya uhora ushaka se? Nta kindi kintu ukora hano. Ngambwira icyo ushaka ko nkora. Ushaka ko nkora iki? Ukora iki se ahubwo kizima? Kambwira icyo ushaka ko nkora. Byose mba nabikoze. Ibihe se? Ntushima. Nushima se njye biriya, urabona umugongo utazacika? Buri kanya nta kindi kintu uba unshakira. Nase si cyo cyanzanye? Nese ubu ninde usasa icyuma? Umukozi ngo araje, ngo ari gusasa, nawe uramanutse hasi ngo uraje. Nese wagiye ubikora geza gusasirwa n'umukozi? Photo. No be juju be that. Siko kazi ariko. Sha, narebe nyine tu, gusa nyine mba mbibona tuzashiduka afite umwana, uzabyirengera niwe wamuzanye. Ufite iki? Afite umwana. Umwana w'iki? Yazanywe nande? N'igihe wamuzanye se? None se akazi ke kari gukora akazi ko mu rugo, uwo mwana? Wowe nako gukora iki? Ubundi se wowe wamuzanye kuri iki? Uhanakora icyo buri gukora iki? Hari akazi ufite? Ngo ufite iki? Uriya amabona yazarikora. Mu gitondo abyuka ataha. Byuka aza ngo aje ngo kumanagurira inkweto umugore aryamisha, atabyuka ngo anekere icyayi. Ah, imbabazi zimara iki? Zo nagwaye zirahagije, ngambabarira basi. Nyine mbabarira. Ah, nta mbabazi zihari. Ese yamumara iki? Nani byamubayeho, ndabona nanjye ariyo maherezo kurongora umukozi. Nicyo niyo use no kurongora maze iki? Iki ibiki bitazongera? Nyine ubu ngubu noneho ugiye guhinduka. Uhinduka iki se? Ah, igihe wahindukiye imyaka 2 tumaranye ubu, kuki utahindutse muri iyo myaka 2? Kandi nkubwiye ko bitazongera. Ubwo nabyara igihe cyose mu myaka 2 wasanga uriya mukozi anameze neza. Ngaho mbwira ubu, kandi wasanga waragiyeyo. Ndabura kujyaho kangahe se? Umuntu unekera ubundi ukuntu hari aho naragera, hari ukugera byora umuntu agera mu Nase cyumba. Hari ugushaka nabi birenze ibyo. Nta gushaka nabi birenze. Ah, ni iki nyine nagukorera? Wankoreye iki se ahubwo? Ngo mama amafaranga noherereze mama, ntabwo wantekera, si wamfurira, nkahita nza ngo ngwino tujye muri dushe, ndagushaka. Ibintu byawe byose urabona rugora muri dushe. None nta kibazo, ngenda gusiga mu nzu ugumane n'umukozi wawe. Ayo mahirwe se? Umaze kumenya ko wamuteye inda, unamuteye inda, kandi umbwiye ngo ejo nzasanga afite n'umwana. Namuteye inda se? Twararyamanye? Kandi umbwiye ngo ejo nzasanga afite umwana. Ese ahubwo Kandi azaba ari uwawe. Ese naryamana nawe? Kandi wabivuze. Nabikubwiriye hehe se? Urambwiye ngo ejo nzasanga afite umwana. Ibyo Nta nubwo wigeze unavuga ngo basi Ibyo se nzasanga afite nabivugiye inda, nabivugiye nzasanga hehe? afite umwana. Ese nabivugiye? Ubundi saba ari hano, hari umunsi aba adahari. Nyine muri iri Rwanda. Ese hose uba uri hano, wowe ukora iki? Wambwiye ko byose ari ubigukoranye, nta kintu nshoboye. Ese urabikora, urama neza ntareba. Another one. Ndi kubera iki? Gitondo abyuka agenda, nta kibazo, n'inzara mbyikora. Nkore ntari. Hari ikintu ntagukore koko? Gusa ubundi buriya ikintu uba unkorera. Hari ikintu ntagukoreye? Ikibazo uramubwira akajya no gusasa. None se gusasa bivuze iki? Ese wakabikoze na bogisi yanjye ejo bundi nasanze yayifuze, nzi ngo niwe wayifuze, mubajije urambwira ngo wapi. Yarayifuze. Ba witaye kuki se yarayifuze nyine? Ageze n'aho gufura bogisa z'umugabo wanjye. Nuba witaye kuki se? Ibintu byawe byose ni telefone, niba ngo tutaryamanye ni telefone. Yarengereye, ejo mu gitondo abyuka agenda, sinkimukeneye. Ese ubundi ari hehe? Ni wewe ubizi. Ese yarihengeye birandeba, binaniye none ngo ari hehe? Ariko ari igihe nicuza icyatumye tubana. Ah, erega nanjye ntabwo ari njye, mba mpuze. Uhugiye mu ki se? Ari akazi ufite? Gusa nyine kandi Reba nawe ubyutse muri telefone ngo uri kuri WhatsApp. Ngiye Mwese turi kubitunganya. Ndaje mvuye mu kazi, ndaje ndangera ahangaha utanambwira Ngiye uri muri kubyitaho telefone. muri ino minsi. Iwacu nta muntu wigeze Ariko uzi neza ko ibyo bintu atari ubwa mbere ubivuze, ngiye kukwitaho. Ngiye kukwitaho, nabiretse. Birenze se inshuro wabimbwe nabwo rega niko wavuga. Mbabwire ibi mbabwire. Ikimenyetso ni icy'ejo reka buri munsi ni ukuba umbwira. Siko ari igihe mba nicuza icyatumye nshaka. Ndumva mfite ubwoba, ntabwo mbishaka none. Ndumva nari muri mood nyine kubera narakaye, ntabwo mbishaka, ndumva mfite ubwoba, ntabwo ndi muri mood pe, mbwije ukuri, ntabwo ndabishobora. Nta kintu azongera gukora, ntibizajya gukora. Nyine ndumva nari muri mood umucotora. Uri serious? Katuze basi nimugoroba basi ndaguha ibyo ushaka, ndumva. Iki njye ndarushye, mvuye mu kazi, nibwo nkiva mu kazi Basi cyane. Nta nubwo ndoga. Gake. Iki Gake. Tugenda turagira gake. Turagira gake. Iminota mike. Aya buri munsi ni kuba umbwira buri munsi se kari kuba umbwira ngo gakeya bikarangira bitinze. Gusa ngiye gukubita izi saha. Kamara njye kugushyiraho amazi. Kamara njye kugushyiraho amazi. Koga se nta mbaraga mfite zo koga, ndumva narushye. Sha, ndakoza. Ah? Genda. Se ndibuze? Kubera iki? Ndabizi uraza, navuza. Ntabwo, ndananiwe, inze. Ndabugaho. Wayashyize muri douche se? Sinze si ikibazo ko ndushye. Kasongo Ugeze. Mumbari. Uracyari kunshaka? Ndabugaho. Ndagira gake. Gake. Ntabiri butinde, ntabwo nzi. Ah, ndabugaho. Uretse ndaje. Oya. Sorry, why? Karangiye, nje nabihaze. Basi garuka gato. Aho ushatse si koko uragiye. Gato karangiye, nje nabi wavuze gato none ndakageze kararangira. Nawe ugenda atarangije. Nje nabihaze, umugongo ubundi uzi ko wacika, ngiye no kujya mu kazi. Nase uragenda utambaye? Basi ngwino. Oya, ndambarira mu kazi, ngereka nabihaze, ntabwo nyiri muri mood. Uba wiriwe mu rugo ushaka ibintu buri kanya, urumva nawe mbivamo. Nase waje ukabanza ukambara. Oya, ndambarira, nawe wambara ahubwo. Chérie, ndagukunda. Bye chérie, chérie, si wahanjye na bye. Ntabwo naza. Bareka njye mu kazi, chérie, turi buvugane. Bye. No be juju be that. Allo? Umeze ute se shu? Sha, uno munsi ndashaka pe, ngwino ndebe. Sha, cya kigabo cyagiye cyanesheje umutwe man, nagira we bazi. Sha, tebuka tebuka, cyagiye pe, nta gahunda afite yo kugaruka vuba. Tebuka, wenda wankiza uyu mumasha. Tebuka, sawa, tebuka, mu minota 2 uhageze. Sawa, sibona ngukumbuye se. This is the Baby girl, bimeze bite se cyuki? A few moments later. Ese yagiye? Yagiye mu kazi. Nawe nyine gake gake baraye bizi. Njyewe noneho numva nendaga gusara, ubwo ndangiye gusinzira. Tujya kuryama se? Ubwo waba umurebye atari kabisa. None se ubundi akagabo kawe mwapfuye iki uyu munsi noneho ra? Mani kakambwiye si ukazi se ntakigenda. Ntakigenda. Ese reka amafaranga nawe ubundi atari amafaranga shambara arigendeye pe. Niyo mpamvu uzi ukuntu umunsi inzara yanankubise se, harimo ibiryo se ngo nirire? No be juju be that. Birahise wese ko ntacyo wambura. Niriye se n'akanyama se cyangwa agakoko? Keretse icyo udashaka. Oh, waba ugize neza. Mbabwire, Ubwo se ibi mbabwire. gusinzira byatari, ndumva kabisa ibitotsi bimeze kure, ntabwo ubona ko nasinziriye? Uzi ukuntu mukunda? Think say they white. Mba nabaye umwana iyo turi kumwe, imva ntibivugwa pe. Bébé, tugere mu cyumba se rero, urumva ubishaka, wabishegeye? Kasongo, yeah. Nanjye ntabishegeye. Mobali kabisa. vuga. Reka twikiremo kabisa. Baby, ma machine! Baby! Eh? Machine? Iki? Look at me! Wari uryamye amaranye? Oh shit! Eh, basi buretse, wari uryamye? Mukaza ucira umuntu ariko. Ntukaze agira ute? Wari uryamye ku mabere ya nyoko? None? Uyu ni nyoko wari uryamyeho? Ese ni ngombwa ngo uze uncira? Ni ngombwa? Yararyamye he? Nako nawe nashufuka nawe. Yararyamye he? Oye, yararyamye he? Inshizi zo zirimo. Usigaye winjiza hano? We wagiye unyurwa. Ubonye gato nirimutse mu kazi, ngiye kuguhigira ibyagutunga. Ariko ni umukozi ntabwo. Umukozi umupfubuzi nyine tu. Iyo ubonye ngiye mu kazi uti nkazana umupfubuzi. Ni umupfumu. Ndi umukozi. Ni umukozi wo mu rugo. Yeah. Urugo rwande? Urugo rwande? Rwawe, ariko nabifuza kubisobanura. Kubisobanurira icyo aryamye ku mabere ari gukandakanda. Warebye nawe. Nta n'ubwenge ugira, kuki udatekereza? Imburamukoro ni ukumumera. So wabonye ko nibagiye mashini, kuki utabitekereje? Iyo ngira umugore muzima ko yamamagaye uti ni wibagiye mashini ujyana mu kazi. Ariko ni umukozi ntabwo. Nyine ni umukozi wo gupfubura tu. Gusa nanjye ndamwica cyangwa nkwica. Ibyo se byari Minani ndamusanga. Ariko ibyo bintu. Ahaha! Shaka kuvunika nywa nyana y'imbwa, nkaza nkasanga indi ziguha ukuntu bimera wangegeraho, kandi wasanga mwana ariye. Wamugaburiye? Yego we, mvunike. Let him Mvunike cook now. maha. Let him cook! Ndakwangegera. Umukozi ukora iki hano? Hari inka tugira? Ni umushumba azanye uzajya uzahirira? Wapi, ni umukozi w'umuntu. Umukozi ukora wo mu rugo nyine uza kujya hi nta kibazo da kisa jyari sha nihaze nyine tu, ntabwo nyine ubwo ushaka kunyohereza ndahajya. Umukozi nyine nta ndahajya tu, ubwo nyine niko wabihisemo. Gusa nyine nawe sereka ibyo washaka ku isi byose wabibonye, kuko ubu kwa heri n'ubundi buzima. Mbabwire, ibi mbabwire. Nakubwiye ko ari umukozi. Ah, ndabitwazagaho nibushaka ongera wiryamire, ryama kuri nyoko, ryama ku ibere rya nyoko ngo bitwazigaho. Umugabo ukumva afite amatikura. Si wa mugabo mbwira ko nufite umugabo wa nyoko wanjye ugeraho. Urantunze. Usigaye uza kunsuzuguza imbwa zawe hano, wabibonye? Ndi Oya, wabibonye? None se uri umugabo? Hari umugabo se, urantunze. Hano wicaye ni kwa nyoko? Mbese njye ndi imbwa? Ndi imbwa se? Ukaza kunsuzuguza imbwa zawe mu rugo rwanjye sha, mvunike. Nari ngiye mu kazi, ngiye kuzana amafaranga ya projet abana nari nararangiza, nawe tukinjiza. Buriya wagiye unyurwa ko biriya ntabwo byari biguhagije. Mbabwire, ibi mbabwire. None si ibyo tuvuyemo ntabwo wanyuzwe? Basi ntabwo nkunyuze. None si ibyo nubwo, none si ibyo None wamuzanye hano? Ndyamanye nawe. Ntabwo nsanze muryamye, mwari muri kubyina. None usanze ndyamanye? Hoya, ntabwo mwaryamye, mwari muryamye, mwari murimo murabyina. Iyi umusobanura ukuntu akazi azajya aryama ku ibere agahita yahindukirira ku ibuno. Ndi kumusobanurira aryamye ku ibere, utujya uryama ku iri bere, nubyuka ubyukire ku ibuno ryanjye. Ndi kumusobanurira akazi. Ushaka nabi ndica nde? Wica nde? Byatewe nande? Leta ubu ndazira iki? Njya kwirega so ninde wireze wundi se? Se ndagenda nka dagisi, nka gafarini, nkande? Ibyo ariko Dudu ubanza ari umuhanuzi. Iriya nyana y'imbwa nayo urutwe rubi, nubwo ari inshuti yanjye, ubanza ari umuhanuzi. Uturi ngo ni gute ugira umugore adakora? None ndebera sha, yarenzwe nyine, tukumva buri kanya yashutswe. Umuntu yahora muri hejuru akajya kuzana imbwa mu rugo rwanjye ansuzuguza no gute? Genda mwata uti mfite umugore uba uri mu rugo, si yamfurira, amfurira abahari se ndaya ngo narashatse. Ubu mariye iki koko uza kunsuzuguza imbwa mu rugo rwanjye? Basi iyo mugenda mugorora mu binani kawite, nkamuzana mu ntebe ya gahanga, nkaryama ibere nkaritunika akariryamaho. Mwagiye mujya mu binani mukuba urugo rw'umuntu. Reba hano, so ndi kubwira, wabonye imbwa banshujuguje? Oya, ntabwo nkunyuze, uranyuze, ntabwo ngezeho muri make nyine tu. Ndatunika umugongo akokereka kandenga, maze ugahita uhamagara imbwa sha, sinkunyuze nyine tu. Byari ikintu nshaka kukubwira rero, wa mugabo. Kabivuge dahe wanjye, uravugira hano urugo n'urwaye, reka njya kubwira hano wa mugabo vuga. Nako wa kagabo, kuba umugore wawe Wumvishije? aguca inyuma ntawe ubifitemo uruhare. Uri kumva? Oya, wumvishije? Nta hantu Wumvishe agasuzuguro umuneza? Rega Oya, uri kumva? bisangiwe. Oya, uri kumva? Kunsuzugura nyine tu, ikomere mu mashi useke nyine tu, ubigezeho. Wumvishije akajogo biryoha bigize ute? Bisangiwe. Cyiza gihari se ko n'urupfu abantu barusangira, ngo mufite ahandi muri busohokere? Uri kumva? Sha, nanjye nimusohoka mw'iyi nzu, mugasohokamo gutya muri bazima, leta amenye ko nari gahanga. Chéri.